Okay. Mwaramutse neza mwe mukurikiranye Daily Deets. Muri iki gitondo nkubitanye n'umuntu w'umurasta, ni umunyarwanda, atuye mu Rwanda. Watwibwira? Nitwa Ngaruye Emmanuel. Ngaruye. Yo, uri n'amazina kabisa. Nyine kubera icyo wahisemo kuba rasta nyine, nicyo wakunze cyabo? Icyo bagira umutima mwiza cyane. Umutima mwiza, cyo ni icya mbere. Bagira rose. Batandukanye n'abandi bantu. Urukundo. None se ku bantu batekereza yuko umuntu w'umurasta aba akoresha akantu nyine, ikimera, Nta nubwo ibyo bintu bihurira hehe? Nta hantu bihurira n'ibintu myiza imbere yacu. Kuko njye nta nubwo Umutobe kabisa, ni ibintu byiza cyane. Utuye hano ruguru se? Hano. Okay, ufite abana bangahe se? Abana bane. Bane. Ubu ufite abana bane n'umugore. Wow, byiza cyane. Reka no kugutiza, urabona wagira ugiye ku kazi. Urakoze cyane.